nyuma rero uwagiye muri video nko mu video vixen yaje kurangira ari guteretwa na Meddy yaje kwatura ko yari umwana w'umukobwa amaturu mbere yuko babana. Abantu bari bazi ko Meddy ari umuhungu wiyubashye witonda udashobora gufata umwana w'umukobwa ngo amushuke amushyire muri ghetto ye amumara n'umwaka murya amaturu. Wowe wize ukonfirma ibyo bakora none nabyo uranabipfobeje. Ni amaturu y'amakamyo se na y'umucanga no. Oya. Ubu rero umuntu akwitwara idea. Hari umunyamakuru twagiraga kera nawe wagiraga ivuzi ya kwigendera. Noneho ageze niba yari ku kibuga cy'indege cyangwa cy'umupira ahantu hagomba kuza umuntu ukomeye nyakubaho. Ahita bati arasesekaye nyakubaho ni icyana cye. Icyana ni ikinyoni. Ariko icyo gihe terime zari zigezweho kope cyangwa kopine bitwaga ibyana habaga ari icyana cyawe ariko mu bantu none ubivuze kuri radio y'igihugu uvuga umuyobozi ni ibiri so rero icyo ako kabazo ko kumenya amagambo akenewe nakwiye turacyagafite gafite mu mwuga harimo abantu benshi bameze batyo. Ubwo so mwana uzumva ngo yavuye mu ituru azajya baza ngo ni ituru y'umunyonzi azengurutse stade arabagambo byadakwiye. Ubwo nuko utabimbwiye neza ariko ikigaragara cyo c'est vrai vuga ngo umuntu arjunda amaturu yego uvuga abantu basezeranye bashyingiranywe aya Miss w'igihugu ikitegererezo akanywa inzoga ntiyibuke gushaka umusare nka Dani. Icya kabiri iriya modoka yari atwaye ni ya company yagomba no kuvuga company muhereza umushoferi wa company antware unyweye inzoga urangije kuri vola ugonze umukino. Babyeyi umuntu umukobwa unywa agasinda niyumve ko birangiye ngo nibura ngo aryame akajya kuri vola nabyo ntibimuhira akagonga ipoto n'umukindo araguma yitwe Nyampinga w'u Rwanda. Ahubwo aho niho twa nanjye ndikubaza badukurikiye araguma abyitwe arabyitwa rero siko nta musimbura ibyo se ibyo gusa uya baza okay yakwitwa Miss ariko ntiyakwitwa Nyampinga uvuga iki Kinyarwanda cyakoreshwa hatariho kuko ubunyampinga mu Kinyarwanda hari ibiburanga yego ariko ubu Miss wo wabonye ko bareba ubwiza Icyongereza na connaissance generale ariko Nyampinga niyo yaba atazi gusoma no kwandika Nyampinga uramureba ukabumenya hari ibyo akora akubura umuharuro yoza ibyansi yahirira inyana iwe agahorana isuku kwiyubaha kuvuga neza iyo hajemo rero ibyo Nyampinga muri byeri kwisiga ugacya ntibikugira Nyampinga bikugira Miss. Yaramwagize ate harebwa umuco ngo umuco urarebwa harebwa umuco hanyuma ngo yagaragaje ubuhe JALAS Official TV nanone kandi turabasuje twizere ko mumeze neza cyane amahoro y'Imana bane namwe aho muherereye hose mukomeze kugira ibihe byiza badukurikira muri mu Rwanda imbere rwose turabasuje cyane ubwo tukugendana ku gihe ariko nabandi mugenda mudukurikira ubwo niba turi kumanywa mukaba muri nijoro abandi bari mu gitondo bitewe n'ibihe ibindi so rero ubwo ngubwo niko isi imeze kandi irizengurutsa cyangwa se mugomba kumenya ko amasaha atagomba kuba ari amwe ariko uko tubasuhuza hari abantu bajya bambwira ngo kuki mutatubwiye ngo wenda ngo mwaramutse nese mwaramutse hari abandi barimo bakibyuka bagiye kuryama nako urumva ntago byahura mwaramutse se ikiganiro dushobora kugikora mu gitondo bakakibona nijoro twahera kuri muramuke nabyo bayifuke bamenya tekinike ntago kiba kiri live ikiri live kandi aho kiri niba kiri kubera i Kigali ntago Texas ariko bihagaze cyangwa aho ngukongo cyangwa so rero Karegeya nawe ndizera ko umeze neza ahandi ndavuga mu bijyanye no koroherwa yaba biraho ndi ku miti yego nagiye kwa mbere nagiye kwa muganga okay nivurije iririma bampa ibinini yego
bafata ibizami byose ya bampa imiti nabonye ari agakirize gakomeye kuko nabonye ibiganiro biheruka byose hari ukuntu naho wakoze uri wenyine wajyaga guseka ukabona ko bigoranye cyane cyane ariko urumva ku miti bampaye sava ntabwo bitabiza ariko imiti nzayimarana iminsi 10 bizayimaze gukemuka hari ibyo bambujije hari yego no guseka birimo birumvikana yego so nta kundi rero twicaye muri Urban by City Blue ariko nkuko bimeze an editor is never off igihe cyose bari mu kazi so rero uko byamera kose imetero zo ugomba kudufasha ukihangana mu ntege nkeya ukazitera bitewe niba bihari kugira ngo tubashe gukuramo amasomo atandukanye twicaye muri Urban by City Blue nkuko narimbivuze rero niho tuba tugiye kuganirira ahantu n'ubundi nanjye mababwira nti muhatemberere muhasohokere birthday parties graduation parties ibintu byose by'ibirori nabonye babihostinga kandi bikagenda neza ahantu hafite privacy nziza cyane kandi haryoshye so rero na ahantu mbashimiye hanyuma rero Karegeya uyu munsi ndashaka kuza kuri kariyeri cyane ndaza kuza ku mwuga wacu w'itangazamakuru niho uraza kudufasha wenda n'abandi baragenda babikuramo ariko n'ubundi birahura na kese yitabwa muri yombi yitwa FATAKUMAVUTA cyangwa se Sengabo Jean Bosco alias FATAKUMAVUTA ariko nawe akaba ari umunyamakuru wa Isibo radio ndetse akaba yarakoreye n'amaradiyo atandukanye Flash Contact nyuma za no kugaragara cyane kuri social media ari nazo navuga ko zabaye imbarutso ngo ndagira ngo tugendane gake uze kudufasha ariko wenda mpereye naho ngaho sinzi uko watubwira mu bijyanye na future y'umwuga muri make future y'itangazamakuru urayibona he nk'umuntu uri mazemo igihe future iri mu maboko ya RGB nkuko nakubwiye ko nabibwiye Rushinga Bigwi kurusha uko yaba mu maboko ya Murangira icyo bagomba kukigira so buriya Murangira turamuvunisha wenda rimwe na rimwe nawe nk'umuntu akumva ko ari gukora cyane ariko ari gukora n'ibyo abandi bakabaye bamufasha gukora umwuga wakabaye ushyirwamo gahunda RGB RMC n'izindi nzego hanyuma noneho Murangira na RIB bakaza ari aho byaraniranye icyo ni kimwe hanyuma kese yakufata ku mavuta bade wenye ntago muzi numva izina niko ndibuka ko nayongo yageze kumbwa ko ashaka kumurokirita kuri Flash najyaga mbyumva ko hari akora ariko simuzi nta n'ikiganiro cye ndumva muri kese ye usibye wenda wowe ibyuzi nk'umuntu umumenyereye ndagendera ku byamurangira ni ibintu bibiri ko sinzi icyo yavuze kuri Medi niwe uraza kukimbaza nyetereho imetero ndavuga ibyamurangira ko byo nabyumvise avuga ko bamusanzemo urumogi rukubye inshuro 15 urusanzwe cyo ni kimwe ariko urumva ibyo byo ntaho bihuriye n'umwuga ibyo yaba yaravuze kuri ni Medi ni Deben Medi ibyo byabaye imbarutso uraza kubimbwira ibyo byaba ari ikosa cyangwa icyaha cyakorewe mu mwuga noneho yongeraho ko ngo Murangira avuga ati umuntu ari komanga ku gatuza ngo rura rwego sinzarwitaba icyo nacyo turakireba ukwacyo kandi ubwo yabivugiye muri media ubu nirwo rupfu rw'abanyamakuru undi muntu usanzwe ashobora kubivuga akabivugira mu gitanda n'umugore cyangwa akabivugira mu kabari kuri kontwari ari abantu batanu ariko kubivugira kuri mikoro ubwiye isi yose ku rwego waruciye amazi icyo nacyo kibarwa ukundi nubwo wagikoreye mu itangazamakuru ariko cyo kiritwa navuga ze nko kwigomeka ku nzego ibyo rero nibyo ndaza kureba muri iyo dosiye ariko future y'umwuga yo abantu bagomba kubihagurukira barabyoroshya ofete kuba barakuyeho ministeri y'itangazamakuru ubuzima bugakomeza hakiriho mainstream yonyine ubu noneho ari nicyo gihe ari ikenewe ubu noneho ibyo yakabaye ishinzwe byikubye gatatu Twitter yari itaraza WhatsApp za itaraza social media yose rwose buri muturage ataraba umunyamakuru ubwo rero urumva ntabwo nari bubwayo ntago yabikurikirana ibintu bibera mu itangazo ntago yabikurikirana ngo izabirangize ari abanyamakuru hagati yabo abanyamakuru hagati yabo n'ubunyamwuga na content ba creatinga content mu gihe kimeze gite ibwirwa abande audience harimo byinshi bikeneye
kuba maso or ribu yiza ari ukugenza icyaha deja yego kandi noneho amakosa ikosa ribaye rimwe abantu bakarebera rikaba bwa kabiri rigenda rikura rikazahinduka icyaha amakosa ni buri munsi yego hari umuntu abantu bigeze kuba ndabibabwira ntigewe mugiye kureba amakosa dukorera mu mwuga ni gereza nubwo zari 13 mwazazi kuba gatatu bavuga ati cyo kora umuntu ati reka tegetse isugufunga yego hari nibindi so nukuvuga ngo rero kugira ngo bigeraho byitwa icyaha seke haba harabayeho ikosa rijyanye n'umwuga abarebera bakaceceka nyir'ubwita agashokerwa asa ikindi nzaza kwisabira ribu yavuze ko yamugiriye inama kenshi ni ibintu bibiri ndayisaba ayo mahirwe yo kugirwa inama buri wese ayagire yego ngo ni ribu mbwirana murangira na urwego SEO harya ni buriya ni deje SEO SEO yego ayo mahirwe abantu bose bayagire kugirwa inama nabyo ni ngombwa ni muri cadre ya prevention gukumira icyaha yego hanyuma icya kabiri byakabaye byiza aho bishoboka yego ku byaha n'amakosa bikorerwa mu mwuga mu ruhame uwo muntu n'igihe agiriwe inama nabyo bigaruka mu ruhame hari icyo byari kuba byagabanya nabyumvanye Karasira Aimable uramubwira ati iki kiribu yarakimbujije kiribu yarakimbujije hari abandi bantu nyine bajyayo bakagirwa inama noneho abasanzwe bakorera ku mihanda rimwe na rimwe bakaza bakabivuga cyangwa ntibabivuge murangira akazabivuga nyuma avuga ati uriya muntu twamugira inama kenshi byakabaye byiza rero uwo bagiriye inama ari we niba aba ku mihanda abyivugira ariko n'urwego rukabivuga nabyo byafasha kuko uramutse umenye nk'iyo ngiye iyo nagiye kuri ribu iyo njya kuri ribu mu mpamvu nyinshi natumijwe natumiwe nitumiye ariko kubera ko nkora ku mihanda nta na rimwe ndavuye ngo nceceke yego rero navuga nabo niko bimeze ko ariho dukorera se uragiye bitugende bite yego nabo rero batumije umuntu bakamugira inama bakabivuga ati uyu munsi twatubiye kanaka tuvugana kuri ibi nibi tumugira inama izi nizi none n'abagenzi be ruvuga abo bakora umwuga umwe n'abamukurikira bavuga ati wagize waretse nk'ubu ngiye ibyanjye kubera ko ari aho byose baba babizi n'urubanza buri munsi baba bambwira ngo urwo rubanza ruvuga iki ruzaba ryari iyo nagiye yari ibindi ari amakuru ndi gutanga nuko iyo nagiyeyo cyokora iyo nagiyeyo ari nge nitumiye akenshi nanjye ntabyo mvuga kuko iyo ni visite de courtoisie nta kiba kirimo yego nta kiba kirimo tuvuga ibintu nta kiba kirimo ntabwo rimwe na rimwe nta kiba kirimo cyangwa twaganiraga ku bandi cyangwa ku mwuga ariko bantumiye cyangwa bakantumiza yego ntabwo navuye ngo nceceke so nabo rero bafata ubwo buryo tumenye ngo kanaka amaze gutumizwa kabiri natwe twamukoraho inama cyangwa n'inshuti ze ku mihanda zikavuga ati ariko wagize ucyo wagize kumaze kwita mu rwego kangahe kugira inama ibi wabiretse ariko kubera ko tutabimenya arashyokerwa akongera rero kugera naho aho mpuriza urumogi bamubonyemo n'ibyaha nubwo ntaramenya icyaha cye ariko kwikomaga ku gatuza ngo bariya sinzabitaba bijyanye n'iryo tabi ntabwo umuntu muzima wavuga urwego yewe narabibabwiye reka nongere bisubiremo ntimuzapfusha ubusa esanse apene muzakoresha amayinite nayo atarengeje 20 yego mwohereje message ubwo ni 10 yego SMS si 10 cyangwa 5 bana nta kindi moto kuva iwanjye kugerayo ntago ndenza 500 no ku maguru sinarenza 15 minute ntageze ntabwo bizategereza ngo iki ngo zarwitaba cyokora numvise nacyo murangira kigarukaho kabisa yego nibyo ngiye ndavuga ibyo murangira avuze nta bindi nzi kuri fata ku mavuta yego ngiye nakubeshye nduvuga ngo sinzarwitaba ngo nabivuga ndenzi gatuna none se uri muri zone ariko mana we ahubwo inzego zirihangana umuntu akavuga gutya akarangiza ikiganiro zitaramugeraho zikamubwira hafi n'imbarara nabangeze nabangeze barara cyangwa mu Kayanza
yego urusebye ko ho wenda bakumesa sinavuga ngo nabageze mu isake naho ntihoroshye sinabageze ngo wenda ubwo nabageze rusumo mbarara cyangwa kahama nawe ibyo ntabwo nabivugira ku butaka ku butaka urwo rwego rukonorora rero urumva kugira ngo ugere aho ngaho yego na Karasira nubwo bavuga ko afite ikibazo cyo mu mutwe iyo yajyagayo bakamugira inama yego bakamugaburira bakamwakira bakamuha amazi bakamuha na lift bakamugeza mu rugo yatangiraga ikiganiro yagera ahantu ku byo bamubujije akabivuga ati kandi ibi bintu ribu yarabimbujije uri kubyumva yego none undi ngo gusa uri nkandi ubwo usibye igitabi ikindi cyakwagise na gutyo niki niba bavuga ngo urumogi sinari nabizi urumogi muayene ngo ni hagati ya 20 na hagati ya 0 na 20 none bamusanzemo 298 yego inshuro 15 so rero urumva niba rugeraho nibindi yabivuga ahubwo ruriya yavuze ruroroshye batamubaye hafi yazavuga n'urutuye ku gasozi gateganye n'urwo yavuze yamaye aya simbizi hakurya se nturengaho abantu babiri batumva bazumvira ahandi kuko urwego rukoresha bije ya leta imodoka za GR mu nzu ya leta rufite inifomu na cuma mbere ku rukweto uti sinzarwita amaye reka dukomeze yego ibyo harimo anomaly ibyo byose iyo confidence isaba ikindi kintu kiri extra ntabwo waba ari ibijumba cyangwa wanyweye byeri ya Bralirwa na Skol uvuge gutyo hari ikirenze icyo ubwo ni imboga za nyungu uba wari over confidence ni imboga za nyungu nta kindi kabisa ubwo icyo ngicyo cyo ni ku magambo n'ubundi yatangajwe n'umuvugizi avuga nibyo numvise yego ntabwo urajya mu mizi ngo umbwiye yego niho nangiye guhita nza fata ku mavuta mu byo yatangaje yavugaga ku bigendanye n'umurongo we yavuga ko ari gusesengura ibyo Meddy yavuze muri testimony mu buhamya bw'iki yatanze mu rusengero avuga ko hari igihe cyabayeho akaba yaragiranye ubushyamirane n'umudamu we nyine avuga ko nyine atarakira Kristo hari ukuntu bitagenze neza fata mu kubisobanura muri expression ye yakoresha amagambo akomeye yaremereye mwabivuga gutya akajya avuga ko mbere yuko babana ngo uyu Meddy ngo babanaga ngo mu nzu ngo mbere ko bakora ubukwe ngo umwaka wose ngamurya amaturu akavuga gutyo nyine nkizo literime za ntuza nubwo nanjye giye mbivuga ari ugusetsa ariko nayo na materime ajyanye na za mbaraga zindi yego ntekereza ko nyine izo mvugo izo rangaje burya bivugagamo nicyo n'abantu cyatumye abantu bahaguruka kuko byatangiriye ubundi kuri X abantu baravuga ati uyu muntu arakabije kwinjirira abantu no fata ku mavuta agashinjwa cyangwa abantu bakamuvugaho ko ari umuntu winjira mu miryango y'abantu mu miryango y'abantu ubwo ni naho nshaka guhitangira n'ubundi nkubaza ntise ubundi mu gutera imetero ubundi abantu bavuga ko bari gusesengura ntihe bakabaye batarenga cyangwa byitwa ryari ko umuntu yagiye mu muryango w'abantu ahubwo uravuga ubwo birahura na wa mwuga wacu ukorwa ute ukorwa na bande bakoresha bahitamo content bate bakoresha yahe magambo yego kuvuga ko abantu ubundi uvuze ngo abantu badahuje igitsina bari mu cyumba kimwe ibindi wirwa wongeraho urata umwanya abo ubwira nta minero urimo nta ruhinja rurimo ruramenya ngo abantu badahuje igitsina mu cyumba kimwe ibindi bikomereza kuko urajya kuvuga ngo yamuriye amaturu wari uhari waretse abantu bakabyimaza icya kabiri niba abo bantu babanye mu cyumba byararangiye bakajya gusezerana biroroshye guhita ukonfirima uti koko n'ubundi byarabaga ariko si kuko ari wowe ubivuga none se ko ntuza nta muntu wo mu minsi nawe wasezeranye n'umugabo barabanje kubyarana yego Miss Muyango nakimenye ko twabivuze se barareze oya kuko icyo si icya ariko twavuze kubyarana yego hari iyindi terime rero niyo mpamvu no mwuga ugomba kujyamo abantu bafite izindi ngabire cyangwa ukundi kuntu bubakitse
se navuga ngo iki ndanga ko nabyita donc aba donc kubera ubushake na intention ufite ibintu ushobora kubyita ukundi yego kanguru urundi rugero saga yabaye Theogene afunzwe hakagaruka ibyo Yarine Gahongayire yamuvuzeho avuga ngo na Theo yamuvuzeho ibindi impamvu bitateje saga n'iki nuko byavugaga mu magambo yoroheje yego ariko pratikoma niba byari byaba amagambo bavugaga Theo yaba yaravuze kuri Gahongayire ntago yari hari rangaje bashobora kuyakoramo nk'uwanima umukino bigahita bihindura isura ibintu bijyanye no kubyara ibintu bijyanye no ugiye byita guhana urugwiro yego kuremerana niyo mpamvu tuba iyo rero byanimye none unabinegativiza bishobora kuvamo ikindi kintu niyo bitahita biba icyaha direct ariko bivuga ngo ntago wubashye uwo muntu kameme ntago wubashye uwo muntu bivuga kuri Gahongayire ivuga ni biripotinga nabyise manza nabyise kubyara nabi hari ariko ibyo hari andi materime yaremereye kubyitira gukoresha materime ndakoreshwa ku matungo hakoreshwa ku bimera ibintu nk'ibyo yego so rangaje dukoresha ziha icyubahiro abo turi kuvugaho iyo ukoresheje itari nuvuga ngo umuntu umwe njya nibuka mugenzi wacu umwe wigeze wazize impanuka ya Rwandex yego twigeze guhura kuri Rio Talk kuri kamera za Gatanazi yego twavugaga topic zimwe turi no mu murongo umwe yego ariko amagambo uburyo aragatebe yakoresheje sinzi kari kajyanye no gushinga business niwe akavuga ko umuntu atangira business inzego zikamuca ibitsi segira ubwoba ikiganiro cyari muri jaride yo kwa Gatanazi mu rugo guca ibitsi ndabyumva rwose ariko undi uko guca ibitsi girashobora kuvuga ngo wenda gusaba ibirenze par exemple yego guca intege ibyo nabyo birashoboka yego ejo sinzi ahantu ejo nabitangiye urugero manza ari mu kiganiro kumba nkora ibiganiro byinshi yego burya hari amagambo ashobora kuremereza ikintu cyari cyoroshye cyakacyoroshye cyari gikomeye yego ndongera ngo urugero ufize ngo uvuze ko umunyonzi yakoreye akayabo k'ibihumbi 100 ku munsi yego ku munyonzi ako ni akayabo pe ariko nubivuga nubivuga ko meya y'iby'ibihumbi 100 yego ukabyita akayabo ntabwo waremereje ibibazo n'ibindi so nuvuga ngo ese abantu bari muri uno mwuga bazi bafite bagage y'amagambo ahagije ku buryo bagenda batoranyamo ibijyanye n'ibyo bashaka kuvuga so rimwe na rimwe nibyo nabwiraga Rushinga bigwi hari n'abakora bene ayo makosa kubera ko wasanze yakuvuga ngo kurya amatura kumva ari ibintu bisanzwe no ese bafite bagage ihagije y'amagambo ku buryo bayahitamo akavuga ikijyanye n'icyo yashakaga kuvuga koko yego ese ntashobora guhitamo amagambo nabi bigafatwa nk'aho yapfobeje cyangwa yaremereje yego ibyo rero nibyo umuntu abantu bakagombye kureba hari n'ubwira ngo wenda gukura abortion yego avortum yego gukuramo inda mu Kinyarwanda abandi bakabyita guhurumura yego ibyo ni ku matungo abandi bakabyita ngo kuyihubuzamo yego iyo urebye umuntu w'igitsina ngo urukuvuga ngo yahubujemo inda 5 kandi wenda zimwe zagiye zivamo ku byago ari imiti yanyoye guhubuzamo egali kubigiramo uruhare yego ntufashe d'abord ko yagize ibyago ntufashe d'abord ko bikurikirwa n'ibindi bibazo by'uburwayi ariko uravuze amaze guhubuzamo izi uwo muntu nta kujyana muri RIB uzitabe yego sibyo se ntufashe ko yagize ibyago byo kuba yaratwisa amezi 9 inda ikavamo none nayo mezi 9 ntagire icyo akuramo n'umwana ntamubone wowe uri kwanima ngo amaze guhubuzamo nka gatare yamamaza bace ya Rayon Sport na APR ku byago by'umuntu ibyo nicyo bibazo duhura nabyo urimo urabiseka kandi birakomeye oya nibyo nicyo kwanima nawe harayo njya nkure kwivugira ariko jya atava kuri jewe nuvuga ngo mu byukora muri uno mwuga nacyo kibazo turagifite yego
hari abafite ubumenyi bukeya, hari abafite ubushake bukeya, ariko hari n'abafite ubushake ariko badafite uburyo bwo guhitamo amagambo. Wakwira turuva wakoresheje amagambo rero yo ku mihanda ukabura byangije. Yego. Bikagaragara ese umusore n'umukobwa bashobora kubana mu nzu bikavamo urugo, ubundi wagombye no kubashima. Ndibuka ko ariyo position nafashe kuri bari yankubwiye bari mu misi. Yego. Kuki ibyo ni bisanzwe ni n'ubusirimu rwose. Ikibi ni ukugira ngo babane icyo gihe bahite wenda bipfe. Yego. Icya kabiri uko babanye ntuzi ngo bakorana ibiki. Bashobora kuba bari kwiga naho niba bazabana socialement, none ibya procreation bakazabyiga nyuma akarirwa bamaze gufata umwanzuro wo gushakana. Wowe uhise ukonfirma ibyo bakora. None nabyo uranabipfobeje. Ni amaturu y'amakamyo se, n'ay'umucanga. No. Oya. Ubu rero umuntu akwitwara idea. Hari umunyamakuru twagiraga kera nawe wagiraga ivuzi ya kwigendera. Noneho ageze niba yari ku kibuga cy'indege cyangwa cy'umupira ahantu hagomba kuza umuntu ukomeye nyakubahwa. Ahita bati harasesekaye nyakubahwa n'icyana cye. Icyana ni ikinyoni. Ariko icyo gihe terime zari zigezweho kope cyangwa kopine bitwaga ibyana. Habaga ari icyana cyawe. Ariko mu bantu none ubivuze kuri radio y'igihugu uvuga umuyobozi ni ibiri. So rero ako kabazo ko kumenya amagambo akenewe nakwiye turacyagafite mu mwuga. Harimo abantu benshi bameze batyo, kandi iyo ubikoze nta umenya ngo wabishakaga cyangwa ntiwabishakaga. Nta gipimo cyo kumenya ngo waruzi irindi wagakoresheje. Umuntu niba uragirengagiza. Yego. Urumva nk'ubu umuntu anyereje miliyari 7 ukavuga ngo yari udufaranga twa leta. Leta yagombye miliyari 7 uzi ibigo, uzi amahopito arimo, uzi imihanda yavamo, ugahita upfora ukabyita udufaranga. Ariko nufata uw'ibihumbi 100 ukabyita akayabo, nanone nawe umurimiyeho itaka. Ijana kwe. So nubwo ushobora gukoresha terime igakabya ibintu cyangwa niby'ibyo ngibyo ikabiremereza cyangwa ikabitesha agaciro cyangwa ikabipfobya byo nukubyita nk'ibyo by'ibyo kuvuga ngo bangwamurya amaturu usafa mu mwana. Ubwo so mwana uzumva ngo yavuye mu ituru azajya baza ngo nta ni ituru y'umunyonzi azengurutse stade. Arabagambo byadakwiye. Ubwo nuko utabimbwiye neza, ariko ikigaragara cyo c'est vrai vuga ngo umuntu aryunda amaturu. Yego. Uvuga abantu basezeranye bashyingiranywe. Aya. Rero kukwitwararika ni ngombwa. Ariko urumva byose bishamikiye kuri cya kindi cya 298. Ntabwo uri ku gipimo. Ntabwo uri muzima wafata ubuzima bw'abantu bwa couple yemewe mu mategeko ay'Imana n'ay'abantu, none ngo ibyo bakora ubifate nk'ibibera Cosmos cyangwa mu migina. Umva rero wenda ahubwo ikindi umuntu yakwibaza. Yego. Ibyaha Fatakumavuta yarakurikiranyweho byo kuba yasebya Meddy. Yego. Kubigenza ubanza gupima amaraso. Ubundi ko warebye inyandiko cyangwa amagambo. Bamujyanye gupima urumogi bigenze bite? Murangiro ko yabisobanuye yavuga ko babibajije ku cyaba kimutera over confidence. Kurenga umurongo. Yego. Basanga rero utubuto twanyungwe tumwuzuyemo. Ubwo nanjye wasanga byoroheje, ariko kera twayitaga mbasi nyungwe nibisanzwe. Ko muri nyungwe bavuga ko rubamo cyane. Urumva bihise biza byiyongera. Yego. Ku bindi yarasanzwe akurikirana, ariko niba yaragiriwe inama ntiyumve nacyo cyatuma bamupima. Yego. Umuntu udatinya inzego zihamagara 2 3 yaragiza ibyo bavugiye akagenda akabirengaho. Ntabwo baba uri normal. Yego. Kare kabisa. So normally ikintu kijyanye no gusebanya ukivuzeho n'ubundi ko kidakwiye, kuko no kukigenza bisaba ubuhanga. Yego. Ugomba kuba ufite buri byenuti mu bijyanye n'ikoreshwa ry'amagambo.
naguye ko ijambo rimwe undi ashobora kurivuga ukundi umwe bikamukoraho undi ntibimukoreho nabyo no kukigenza rero no kumenya ngo yakoresha yahe magambo hehe ryari sinagoye ingero zijyanye no gukuramo inda guhurumura guhubuzamo kugira ibintu nk'ibyo kubyara ikibazo ibintu nk'ibyo urumva ayo materime yose umuntu paraporo y'iryo ukoresheje rigaragaza aho uhagaze kuri icyo kibazo cyabaye ku muntu ikindi kintu numvaga nibukubaze kuri uribuka Evode mu nteko avuga ngo abagore babaye ibimashini mu nteko ukuntu byari biteje ikibazo ibimashini umanza yarabikijwe nuko basanze muri Maputo protoko hari teri bijya gutera gutyo ariko pradiko muvuze ngo abagore ni ibimashini bose bahaguruka n'abacu n'abamama n'abamasenge urumva ibyo ngibyo kandi we icyo gihe nibura yari ku rwego yari nka ministre ntabwo babyishimiye so nibwo kumenya abantu ibyo abantu bakoresha amateri abantu bakoresha nubwo wari ugiye kugenda utabigarutseho ntabwo FATAKUMAVUTA ari we muntu wenyine ukoresha amagambo adasukuye ku bandi ngira ngo ku mihanda byaravuzwe baravuga ati kuki bibaye kurikirana uyu ntibamukurikirana icyo ntabwo baragisubiza ariko wenda oya ntabwo navuga ngo ntibaragisubiza ndumva ahantu twari turi igero tarama baravuga ngo no bavuga ko isebanya riregerwa na nyir'ubwite hari ibyaha inzego zizana zihamagara mu kibazo hakaba n'ibisaba ko nyir'uhungabanywa nyir'uguhutazwa ari ubijyana ngira ngo umanza n'icyo kirimo ubwo bivuga ko fata yaba yararizwe ubwo habuze urega ubwo nari ngiye kujya ku rundi ku kijyanye n'ikarita RMC karita ya RMC mbona mu mategeko yande nta kigiye kugidufasha numvise murangira bivuga ati n'abafite izo karita za RMC ariko nkumva ko afite avuga kuri ndese ntabwo urasobanura neza we ntabwo yapresheje avuga ngo FATAKUMAVUTA arayifite ariko numvise avuga ati niyo karita n'uwaba ufite iyo karita ya RMC ntibyamubuza gukurikiranwa oya kuvuga ko karita ya RMC ntabwo ari igira umuntu umunyamakuru ariko kugira ngo RMC yinjire mu kibazo cyawe nuko uba uri membre wayo warayubashye ugafata ikarita yawe ugatanga veni zawe za buri mwaka so ikibazo rero kikubayeho ufite ikarita ya RMC ishobora kukugoboka mu nzira zimwe cyangwa izindi ukwitwararikaho ashobora kujya kubanza muri RMC basanga uri umunyamuryango RMC ikabahuza ko natwe dufite urukiko muri RMC bagahana uwakosheje cyangwa agasaba imbabazi byarengaho bikajya muri RIB kandi nabyo iyo bigiye muri RIB RMC ibizi iragukurikirana ikazana abavoka bayo inotama abafatanya bikorwa nka rafu ndabizi ko abafatanya bikorwa ariko niba utagira ikarita noneho ntabwo RMC yakwenterivena biraba rwose mugisha kikomereza mu kazi ke n'abandi yaho niyo iyo difference rero ariko ntabwo ikarita ya RMC ivuga ngo abantu bivurugute mu isayo ry'ibyaha gusa hari ibiba byoroheje niyo mpamvu iyo bibanje muri RMC ishobora gukarifiya icyaha cyangwa ikosa igahamagara uwahutajwe ikavuga ati ese uyu muntu tumubwiye ngo akora ikindi kiganiro kivuga gutya yandika inkuru ivuga gutya tumuhanishije kumuhagarika amezi angana gutya wakumva unyuzwe yabyemera bagakora raporo buri wese agataha iwabo atabyemera bakabona kubijyana muri RIB ariko babijyana muri RIB wa muntu uko ari umunyamuryango n'ubundi RMC ntihave no mu rubanza ikabihari aho hafi ikagira ibyinasobanura bijyanye n'umwuga ariko utagira ikarita nawe urabyumva arabibonye rwose rero niba ari ibyo yavuze ntabwo ikarita itanga priorite ku byaha ariko ukiguyemo mbere y'uko ribiza cyangwa RIB yatangira guhamagara ugahamagara nawe mugisha ukinjira muri RIB na mugisha hari biba bihindutse ko na mugisha yize amategeko cyangwa kohereza n'undi munyamategeko noneho RIB ikakubaza hari n'abazi ibibera mu mwuga none akavuga ati ahangaha mwakabaye mubyumva gutya ariko iyo udafite iriya karita n'ibindi egeka ntacyo muvugana iyikomereza akazi kandi nibyo
ni nk'amasendika iyo urenganye utari umusendikaliste wishakira avoka ariko uri umusendikaliste sendika igushakira avoka niyo niyo fera force numva ibyo ngibyo ni ngombwa ariko nyine namurangira nyine bon attitude afite ku ikarita y'umwuga iba simbizi niba ari ukubera wenda umwuga usigaye warivanzemo byinshi cyangwa se rimwe na rimwe hakabaho ikarita yasova umuntu wenda ikoroshya ibibazo simbizi gusa position yanjye ku rwego rwa ribu ni bya bindi nabwiye rushinga bigwe yego ntabwo ribu yakagombye guhita yinjira mu bintu bijyanye n'umwuga dufite RGB na RMC na boarding ari y'abanyamakuru kuko bose ntago bakora kimwe yego so habaye twiyoruganije Range Sare kagibanza kuba lave muri famille ribu yakwakira bikeya kandi nabyo byamaze gutunganywa ukuntu hari umurongo byahawe cyane nkuko kuvuga ngo bahamagaye umunyamakuru bamugira inama ibyo byakabaye bikorwa na RMC ARG na RGB yego bahugira inama tinyamara ibintagura so nguvuga ngo rero nibaza ngo ese twararangaye ese habuze inkunga ese simbizi kuba abantu bakwicara ngo bakavuga ngo ikiganiro cya kanaka kuri kanaka murakibona mute abantu bakabiganira kuri groupe bakabaza wowe watekerezaga iki bati ni iki nashatse kuvuga kuki utakivuze gutya kora ibindi ukivuge gutya noneho iyo raporo igeze ribi bibonye ko uwo muntu abakora mu mwuga umwe nawe bamuganirije ntabwo yakwigwa iguhamagara yakubwira ati kosora wakomeza kwensista nayo ikareba paritone ikavuga ati nubwo muvuga ko mwe mwamuganirije turabona gikomeza gutya ariko urumva ribi guhamagara nta yindi raporo ibifite nta support ubufite iyo utagira iriya karita uri impehe niko bavyita uri impehe kiretse kigukorera kigushakiye umwavoka ariko nabyo nyagombye kugera aho ngaho yego wenda iki kikanyiveho ne gutinda cyane numvaga ibyo bijyanye n'umwuga ari byo cyane ndi butindeho kugira ngo dufashe kumva ibintu n'abantu babyumve kuko nabonye abantu babigarukaho bavuga ati se ko afunzwe gutyo ariko wenda icyo ndi busorezeho n'ubundi nacyo nicyo twabonye mu ijoro ryakeye tubona ko n'ubundi Nyampinga ubwo ni nawe ushyambaye ikamba Miss Muheto yaba yatawe muri yombi ariko mu buryo bujyanye no gutwara ikinyabiziga yatamiye akanagonga ipoto uruyama none se biri hari uwo bisiga ariko uza abantu bamaze gufungirwa icyo cyaha oya okay gutwara wanyoye byo ni kimwe bisanzwe bihanirwa hari uburyo bihanwa ujya no mu rukiko yego ariko kugonga umukindo cyangwa ipoto ubwo na kashi uzongeraho icya kabiri wenda isomo ririmo nuko simbizi biragoye ubwo ndabaninjiye ahandi hantu ndabafunguye iyindi boîte ariko ikigaragara cyo ntabwo uruyamara tubaniye mu rubyaro yego Miss w'igihugu icyitegererezo akanywa inzoga ntiyibuke gushaka umusare nka Dani icya kabiri iriya modoka yari atwaye ni ya company yagomba no kuvuga company muhereze umushoferi wa company antware unyweye inzoga urangije ujya kuri vola ugonze umukino babyeyi simbabeshye kuko urumva hari imyitwarire yakagombye kuranga umuntu wambaye ikamba ry'igihugu mbese ubwo izina Nyampinga ararigumana yagonze umukindo atari impanuka isanzwe yatamiye ureka dore wa mugabo yaje ararimwambura da wambuye wa wundi butore nawe aramwambura Nyampinga neza arakomeza wiseka mu bikomeye umuntu unywa umukobwa unywa agasinda niyumve ko birangiye ngo nibura ngo aryame akajya kuri vola nabyo ntibimuhira akagonga ipoto n'umukindo araguma yitwe Nyampinga w'u Rwanda ahubwo aho niho twa nanjye ndi kubaza badukurikiye araguma abyitwe arabyitwa rero siko nta musimbura ibyo se ibyo gusa uya baza okay yakwitwa Miss ariko ntiyakwitwa Nyampinga nuvuga iki Kinyarwanda cyakoreshwa hatariho kuko ubunyampinga mu Kinyarwanda hari ibiburanga yego ariko ubu Miss wo wabonye ko bareba ubwiza icyongereza
na connaissance generale ariko nyampinga niyo yaba atazi gusoma no kwandika nyampinga uramureba ukabumenya hari ibyo akora akubura umuharuro yoza ibyansi yahirira inyana iwe agahorana isuku kwiyubaha kuvuga neza iyo hajemo rero ibyo nyampinga muri byeri oya yagumana ubumisi ariko ubunyampinga si ubwo yego nabyumvise rwose niyo utabyumva ababwira babumva yego ntago nyampinga ibyo ntibibamo kuri nyampinga none rero kuba yawujyamo gusa abantu bamaze gufungirwa gutwara banyoye apana basinze batanagonze wababara abayoboye umujyi abayoboye amakipe abayoboye ibitangazamakuru yewewe so rero urumva agasomo kunywa ni ibisanzwe ariko kunywa ugatwara ntago bisanzwe none kunywa ugatwara ukagonga ni ibindi ntabwo ari ibya nyampinga oya ni ibya misi ntabwo ari ibya nyampinga ubundi nyampinga ntiyakaba avugwa muri bene ibyo ubundi yakaba yari umugishwa nama mu bibazo bikomeye by'urubyiruko imirire mibi guta amashuri teenage pregnancies gutwara inda ziterwa abangavu aho yakaba yari umugishwa nama ibiyobyabwenge ubwo se uzamuhamagara mu nama iri kuvuga mu biyobyabwenge mu rubyiruko nawe agenda akabiheza ubunyampinga se ntiyabutaye ntabwo azagumana ubumisi ariko ubunyampinga ntabwo uko niko kuri yego iyo ukitegererezo hari ibyo wigomwa niko bimeze hari ibyo wigomwa hari imigirire utagira waba uri umusesenguzi ukirwa wambura ukirwa udisikita na motari mupfa ijana hoye yatakugarujura mureka akagenda hari utugemu utajyamo kandi uriya abasare dani umusare w'ijoro amasaha 2 nangahe tuba ari 20,000 inzoga zituma ugonga umukindo ufite imyaka iri munsi ya 25 ziba zigura arenze 20 cyane kuko amaso ni mazima umubiri ni muzima ingingo zose zirakora kugira ngo ubashe kugonga umukingo n'ukuntu ungana n'ipoto ukuntu biba bingana inzoga yanyoye zirarenze 10 none ugundiriye 10 ryo kwishyura umusare ugize confidence ugiye kuri vora uwero nyampinga no oya nanjye ubunyampinga uwampa uburenganzira naba mbumwambuye nkamusigira ubumisi ukunyumva aho niho hahandi abantu babiza indimi bagafata ururimi rw'amahanga bagashaka kurukesha mu kinyarwanda bagakora ibitari byo ntago nyampinga mu biranga nyampinga icyo nticyakabayemo yego ntago avugwa mu matiku ntago avugwa mu mahane ntushobora kumusangana igikomere kuko aho barwana ntahagera none umva aho ageze yego ubwo wasanga ari rwebiza amenyo handi bafugira dufise ubwo biba byapfuye ubunyampinga buba bwapfuye akagumana ubumisi nicyo cya kibazo rero iyo hirengagijwe abantu bahimba abantu basemura indimi bahindura mu zindi misi ntago ari ekivara ya nyampinga oya na teste babaha ntabwo ibishaka ubunyampinga oya ishaka ubumisi ishaka ubumisi kuvuga icyongereza ntago bikugira nyampinga birakugira misi ariko ntibikugira nyampinga kwisiga ugacya ntibikugira nyampinga bikugira misi yarangagize ate harebwa umuco harebwa umuco umuco urarebwa harebwa umuco hanyuma yagaragaje ubuhe si uheruka se harya ari umukurikira nawe aho yumvira niwe tonandi titre kabisa hanyuma umukobwa w'u Rwanda nyampinga w'u Rwanda ubundi ntiyemerewe no kujya mu kabari ntiyemerewe no kunywa inzoga ntiyemerewe kunywa inzoga anazinyoye ntajya mu kabari yayinywera mu rugo nyampinga ntava mu rugo ubundi ava mu rugo bamutumye hanyuma rero niba agize agasomaho wenda da kubera abamukikije asoma gake akavinyo akazirikana ibisigaye inyuma akazirikana gusohoza ubutumwa yagiyemo ababyeyi bamutumye ariko kugira aho ugonga umukiriro n'ukuntu ungana
wagira ngo abo tubwira barabizi ntabwo ari isazi. Isazi yo ku munsi wagonga nk'eshanu cyangwa umubu, ariko umukindo ukuntu ungana uruta ipoto. Bivuze ngo perite dovi buretse perite dovi ituma utabona umukindo gukuba. Abiga fizike babimbwira perite dovi ituma utabona umukindo ugakuba imyaka yawe. Nuvuga ngo uriya muntu ari umuntu w'imyaka 70 wagonze umukindo, perite dovi ku myaka 70 iba yaragabanutse, ariko munsi ya 25 ukagira perite dovi ituma utabona umukindo. Mana yanjye we byikubye nka kangahe. Nurarwara amaso. Nabyumvise ibitabo wasomye birabaze. Yego Perite dovi yawe uracyari wese uruzuye nta stress z'urugo. Yego njyewe nshobora kugenda nkatekereza ko umwana ku ishuri bamusabye igitabo ntafite, cyangwa bamwirukanye nabuze minerivare, nkatekereza ko kuri butike maze kugeramo 30,000, nkatekereza ko inzu nyir'ibyondo yatangiye guhamagara madamu. Ibyo byose bishobora none ndi kuri vora icyo gihe byatuma, ariko ntabwo byatuma ntabona umukindo. Yego wenda agati gatoya byashoboka, umukindo ukimara guterwa byashoboka. Yego ariko ubwo abantu bari kubireba. Yego oya kugonga biratandukanye. Kugonga umuntu, kugonga umukindo, ibintu donc bigaragara, objet visible. Kandi byabaye nijoro. Umuhanda usibye abagenzi, usibye umuhanda burimo imodoka nkeya, nubwo nyinshi bazitwawe n'abantu nabo bari mu yindi muri yo eta. Ariko ubundi pratikuma kindo icya kabiri imikindo yacu kuvuga ngo ni impanuka. Imikindo yacu ahantu iteye urahazi. Yego hameze ate? Hariho borudire, ikindi akajaride, ikindi ni hagati mu muhanda. Hagati imikindo yacu iri mu mihanda ifite ibisate bibiri. Yego ntabwo nta excuse yo kuvuga ngo wahuye n'undi muntu aguha amatara. Uri mu muhanda wenyine, zose zirareba hamwe z'icyerekezo kimwe rwose. Nta matara wabonye imbere akuziba amaso. None urenze borudire n'ahantu hari ibiri. Yego urenze borudire ntiwumvise shoke y'imodoka, urakomeje ugeze ku mukindo koco n'ipoto wirukaga kandi utabona. Nta kintu kigaragaza ko cyagumye amaso. Imikindo yacu ya hano iba hagati mu muhanda, izigaruka ziri ukwazo, izigenda ziri ukwazo. Wabisobanura gute se? Imbaraga z'uruyamba katubitwara uko. Nushaka uzambwire iyo modoka nshobora no kwishaka igaraje irimo nkakwereka uko yabaye. Oya ku wundi muntu byakumvikana, ariko pana kuri Nyampinga. Yego